Yesu ashimwe. Ni kuwa gatanu dufite amasengesho. Iyo kuwa gatanu tuba twiriwe twiyirije, hanyuma tukaza gusoza amasengesho twese hamwe mu cyumba cy'amasengesho ku birenge by'umukiza. Dutangiye twihana rero, karibu dusenge, Imana iduhana umugisha. Muri kumwe nanjye Mame Benezeri. Tugiye gusenga nyuma yo kwihana nta rubanza. Uyu munsi mu gitondo twasengeye abadamu muri bya byifuzo umwuka wera yazanye. Harimo abadamu batwite. Amasengesho tugiye kuyasoza, tubwire Imana ngo Mana turagushimira ko wumvishe gusaba kwacu, kubw'abadamu batwite bari hagati muri twe cyangwa se abo twizereye. Ubagirire neza, ubagirire ubuntu. Hanyuma kandi n'aba bandi bategereje urubyaro, nabo Imana yo mu ijuru yongere ibagarukeho, ibagirire neza. Hari ijambo ryagumye kumfasha, Esiteri 7. Iri jambo rigumye kumfasha mu bugingo bwanjye, iri jambo rigumye kuba rigari. Ndashimira Imana iki cyanditswe, ndashimira yongere gutuma nongera kucyumva mu bundi buryo. Haleluya, amen. Esiteri 7 haravuga ngo igice cya 7 cyose ni kigufiya, turagisoma. Esiteri ahakirwa ubwoko bwabo, Hamani amanikwa. Nuko umwami na Hamani bazana na Esiteri umwamikazi mu nkera. Kuri uwo munsi wa kabiri umwami yongera kubaza Esiteri bari mu nkera ati, urasaba iki mwamikazi Esiteri ukagihabwa? Urashaka iki? Naho wansaba umugabane w'igihugu ntawuguha. Nuko umwamikazi Esiteri aramusubiza ati, niba ngutonyeho nyagasani ukabishima, ngusabye agahanga kanjye ndetse ukize n'ubwoko bwacu, nicyo nsaba. Kuko njyewe n'ubwoko bwacu twaguzwe ngo twicwe, turimburwe, tumarweho. Iyaba twaraguriwe kuba imbata n'abaja, ntacyo mba mvuze. Nubwo uwo mwanzi atabasha kuriha umwami ibyaba yishe. Maze umwami Asuwerusi abaza umwamikazi ati, ninde uhangaye kwigira iyo nama kandi arihe? Esiteri aramusubiza ati, umwanzi wacu turenganya n'uyu mugome Hamani. Hamani agirira ubwoba imbere y'umwami n'umwamikazi. Muri ako kanya umwami ahagurukana uburakari, ava mu nkera arasohoka ajya mu murima w'ibwami. Hamani nawe ahagurutswa no gusaba umwamikazi Esiteri agahanga ke, kuko yari abonye ko umwami amaramaje kumugirira nabi. Hanyuma umwami agaruka ava mu murima w'ibwami, yinjira mu nzu y'inkera, asanga Hamani yikubise ku gisasiro aho Esiteri yari ari. Umwami aherako aravuga ati, mbese agiye no gufatira umwamikazi mu nzu aho ndeba? Ijambo rigihinguka mu kanwa k'umwami, Hamani bamupfuka mu maso. Maze haribona umwe mu nkone zakoreraga umwami aravuga ati, ndetse mu rugo rwa Hamani hashinze igiti kirekire cya mikono 50. Hamani yiteguriye kumanikaho Morodekayi, kandi ari we wavuze ibyagiriye umwami neza. Umwami arategeka ati, abe ari cyo mumumanikaho. Nuko Hamani bamumanika ku giti yiteguriye Morodekayi. Maze uburakari bw'umwami buracogora. Amen, amen. Bakundwa, uyu yari Esiteri. Iri jambo ryagumye kumfasha. Esiteri ajya kubwira umwamikazi Asuwerusi, twebwe turi bande? Twebwe turi abana b'Imana, tuje kubwira umwami Yesu. Niba umwami Asuwerusi
yarumvishe ubusabe bwa Esiteri. Amen. Niba umwami Asuwerusi yarateze amatwi Esiteri akumva icyo asaba, twebwe umwami Yesu aratuvanira mwaho. Umwami Yesu wadupfiriye ntari buturengere. Umwami Yesu, haleluya, wikoreye umusaraba ku bwacu, ntari butugirire neza bakundwa. Imana ishimwe. Niyo mpamvu aya masengesho nayisa yo gusaba. Saba Imana. Tugiye gusaba Imana, tugiye kubwira Imana. Ntugire ubwoba. Yaramubwiye ngo urashaka iki? Nawe umwami Yesu ari kukubaza muri iri joro, urashaka iki? Jerime, urashaka iki? Inosa, urashaka iki? Ifate nkaho uhuye n'umwami, ibaza amahirwe aragusekeye iri joro. Urashaka iki Debo? Urashaka iki Rititsi? Urashaka iki? Bwira Yesu icyo ushaka. Bwira Yesu icyakuzinduye. Haleluya, haleluya. Uyu ni umwamikazi Esiteri. Uyu ni umwamikazi Esiteri wagiye gusaba Asuwerusi umwami. None wewe umwana w'Imana, ni iki data ari bukwime? Haleluya. Nakunze ahantu yamusabe, yamubajije ngo naho wansaba umugabane w'igihugu nawe ubu ibivuga iki? Ntugire ubwoba bwo kuvuga icyo usaba Imana. Ntuvuge ngo baba ngo ni binini ngibi. Reka. Imbaraga z'Imana zirenze ubwenge bwacu, kandi ni Imana idashirirwa. Tuvuge ngo yenda ngo ndabimusaba ngo byose mbimare. Oya we, ni Imana y'urukundo, ni Imana ishobora byose, ni Imana yihagije, yo irarema. Umwami ashimwe. Saba Imana icyo ushaka. Ngo nuko umwamikazi Esiteri aramusubiza ati, niba ngutonyeho ugiye kubwira Imana ibyo ushaka, ariko urabanza ubwira Imana ngo Mana, ndabizi kukome, ndabizi ugira neza, ndabizi. Haleluya. Naje hano, harazamo guca bugufi, harazamo kubaha Imana, harazamo kwihana, harazamo guhereza Imana icyubahiro, harazamo kwibuka Imana. Niba nkugiriyeho umugisha, haleluya, iri joro ubwira Imana ngo Mana, nkugiriyeho umugisha, umva ubusabe bwawe. Kandi ntabwo byatinze ibyo Esiteri yasabye uwo mwanya. Haleluya, haleluya. Uwo mwanya Asuwerusi niwe yarahise asubiza Esiteri. Niki cyatuma Uwiteka Imana yacu, haleluya, ushobora kuvuga ngo nabisengeye igihe kinini. Reka. Iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe. Uyu munsi uvuge ngo Mana, nibi namenye neza ko ari ubuntu bwawe bwo kuvuga tukumvirwa, ubuntu bwawe, haleluya, bwo kutaranzika. Ngo nuko umwamikazi Esiteri aramusubiza. Esiteri yavuze ikibazo cye, akibwira Imana, akibwira umwami. Esiteri arasaba, abwira umwami ati mpa agahanga kanjye. Mwibuke ko Esiteri yari yarasenze iminsi 3. Nawe umaze iminsi usenga, ubibwira Imana. Wabwiye Imana ukuntu umugowe. Morodekayi yaragwe, bari bamuteguye igiti cyo kumubambaho, ariko bajya iminsi 3 yo gusenga. Haleluya, haleluya. Hari ibihe wamaze musenga ubwira Imana, ariko yiyiziye. Nkuko umwami yahaye umwanya umwamikazi. Esiteri yashubije Morodekayi aramubwira ngo erega amaze igihe umwami atantumiza. Ibyo bivuze iki? Nuko ahita abwira Morodekayi ngo mugende mwiyirize iminsi 3, nanjye n'abaja banjye. Hari igihe wiyirije, n'uyu munsi twabaye imbere y'Imana. Hari igihe wasenze, ariko uyu munsi aya masengesho nayo gusaba. Esiteri yamubwira ngo mwamikazi. Esiteri aramusubiza ngo niba ngutonyeho Nyagasani ukabishima, ngusabye agahanga kanjye. Nta bya bintu byo gutondora ngo urabona Mana ubu navuye hano i Paris ngera muri Amerika, nta birimo. Urashaka iki? Ni ibyangombwa. Bwira Yesu uti Yesu, ndagusaba ibyangombwa, ndagusaba urubyaro, ndagusaba abana 3, ndagusaba umuhungu, ndagusaba umwe, ndagusaba 7, ndagusaba iki niki. Nta byo kujya gutondora. Oya, ibyo warabivuze mu masengesho. Haleluya, haleluya. Ibyo wabibwiye Imana mu masengesho. Harageze kuvuga ngo Yesu, ndashaka iki? Ndashaka guhagarara. Haleluya. Kandi ubusabe bwacu bwemewe. Ngo nicyo nsaba. Asoza avuga ngo nicyo nsaba. Aramusaba iki? Ndagusaba agahanga kanjye ndetse ukize n'ubwoko bwacu. Point.
ntiyavuze ngo buriya Morodekayi yaba yaramugambaniye ni data wacu. Reka reka, oya, tumenye kubwira Imana. Haleluya. Tugiye kubwira Imana ngo Mana, hari abadamu aba nabo baratwite, turagusaba iki? Abana bazima, aba badamu bakaba bazima, iyi miti bazakoresha ikabagwa neza mu izina rya Yesu, amen. Nta bindi. Haleluya, haleluya. Aba badamu bari hano Mana barindiriye urubyaro, igihe baragusaba iki? Turagusaba abana b'abahungu, abana b'abakobwa. Ubwo niba ushaka gushyira mu ati Yesu, ndagusaba impanga ebyiri, amen. Haleluya. Imana ishimwe. Nuko tugiye gusenga. Data wa twese yatwemereye kutwumva, kumvirwa. Amavuta yo kumvirwa abaho bakundwa. Kumvirwa niyo mpano ibaho. Data wa twese yubahwe. Nabikunze cyane ukuntu Imana nayo yagiye yiyeranje, kuko yari yarasenze. Imana yagiye yiyeranje. Hari abashinzwe kuvuga ibibazo bye, hari abamarayika, hari ya masengesho ari mu cyabya wasizemo imbere y'Imana ngo habe icyabya cy'izahabu kijyamo amasengesho y'abera. Izo detaye wazisizemo Yesu arabizi. Bwira Imana agukorera iki? Agukorera iki? Urashaka iki? Mabeneze, urashaka iki muri iri joro? Ugeze imbere y'Umwami uhoraho nyir'ijuru n'isi, urashaka iki? Ikiri busabe nicyo ari buguhe. Haleluya. Reka dusenge. Reka dusabe abadamu bateranye mu materaniro batwite n'abafite abo bizereye batera akaganza, hanyuma tubasabire, tugere tubwire Umwami Yesu, tidore ni runaka haragusaba umwana muzima. Twamenye ko hari ibitero bigukuramo bikubyaza abantu igihe kitageze, kandi atari wo mugambi cyangwa se bishaka mu buryo bumwe no kubica. Ariko turagusaba twebwe, kuko twakugiriyeho umugisha iri joro. Haleluya. Kuko twakugiriyeho umugisha ijoro ukatumenera iryo banga. Haleluya. Turagusaba abana bazima, turagusaba ngo bagirire neza, turagusaba. Haleluya. Karibu karibu ababyeyi batwite bari muri aya materaniro n'abafite abo bizereye, mumanike utuganza ubundi tubasengere mu izina rya Yesu. Turagushima Mwami. Abandi tuzamura amajwi, muve muri mute, muzamura amajwi ahantu muri. Haleluya, haleluya, haleluya. Turagushimira nyir'ubutware, turagushimira nyir'ubushobozi, turagushimira Mana yumva gusenga, turagushimira Mana twagiriyeho umugisha, turagushimira Mana y'ubuntu, turagushimira Mana yaduhaye gusaba, watwemereye ngo dusabe. Ijambo riravuga ngo nidusabe tuzahabwa, dukomange tuzakingurirwa. Yesu Kristo, Yesu mwiza, Yesu mwiza, Yesu mwiza. Mana iteye ubwoba, Mana ihambaye, Mana idakoze isoni. Haleluya. Mana, Mana, Mana y'amateka. Haleluya. Mana, Mana nzima, Mana, Mana iriho kandi izahoraho. Haleluya, haleluya, haleluya. Turasenze Mwami, tuzanye abana bawe, turagusaba abana bazima. Alvin umuha umwana muzima, Mukamusoni Diane na abo bizereye Mwami na Sylvie, baha abana bazima. Ni abana bazima dushaka, ni abana bujuje ingingo, ubareme, baremera abana bujuje ingingo, ikintu cyose kibe kizima mu izina rya Yesu. Aba bana bagira amahoro, aba bana bagubwe neza. Yesu, Yesu, turagusaba ngo aba babyeyi bagire amagara mazima, aba babyeyi Mwami babone ubundi buntu, aba babyeyi witamurure. Haleluya, haleluya. Aba babyeyi ububahishe, aba babyeyi Kristo. Haleluya. Ineza yawe ibagereho. Aba babyeyi, aba babyeyi. Yesu, Yesu, Yesu Kristo, mukiza, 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 mukiza mwiza, mukiza mwiza. Wowe udakiranirwa ngo wibagirwe imirimo, wowe udakiranirwa ngo ukoze isoni, wowe udakiranirwa ngo abantu bamware. Turasenze Mwami, n'aba bana turabakiriye,
turagushimiye ko uduhaye abana bazima, turagushimiye ko aba babyeyi bagira amagara mazima. Haleluya, kuko twagutonyeho, kuko twakugiriyeho umugisha. Aba bana bavukana ibiro byuzuye, aba bana bagira amagara yuzuye, niyo tugusabye, nibyo tugusabye. Aba bana mwami bavukire ku gihe, nibyo tugusabye mu izina rya Yesu. Abana barindwe tubagotesheje umuriro, aba bana barindwe ikiganza cyawe turagusabye ngo nikibabeho. Turasabye asiranse yo mu ijuru, protokole yawe babeho Yesu. Abazababyaza umuganga wese uzakora kuri aba bana, haleluya, uzabakira mbere, haleluya. Aba babyeyi nibaba amahoro Yesu, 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 Yesu. Turagusaba ngo umwuka wose ukuramo inda ushye ukongoke, umwuka wose ushaka guperitiriba ababyeyi ushye ukongoke, umwuka wose waza kwivanga muri uko gutwita, muri iki gihe cyo gutwita ushye ukongoke. Turagusaba gukira, turagusaba ubuhamya buzima, turagusaba amashimwe. Ababyeyi babyaye bafite abana bazima, torebodekire tutereboya tutayini. Yesu, bohora aba babyeyi, bohora muri aba babyeyi abo Satani yari yaraboshye, babohore mwami, bohora amaboko yabo abo Satani ashaka ngo ntibazakire abana babo ngo babakikire. Turasenze, turahambuza buri mugozi wose, amaboko yabo niyakire, turagusanga amaboko yabo yakire mu izina rya Yesu. Urakoze mwami, turakiriye, urakoze mukiza, urakoze Yesu kubiduha. Amen. Komera Imana amashyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Ngo kuri uwo munsi wa kabiri umwami yongera kubaza Esiteri bari mu nkera ati, urasaba iki? Mumanure utuganza. Ngo naho wansaba umugabane w'igihugu ndawuguha. Urashaka iki? Haleluya. Reka b'abadamu nabo bategereje urubyaro bazamura utuganza, tubasengere. Ubwira Imana ngo Mana, runaka arasaba umwana muzima, runaka arasaba, yego turagusaba mwami, iki kintu cy'ubugumbo iki gihe nugisoze, nukirangize. Haleluya, haleluya. Umwami ashimwe. Urasaba iki? Uri gusaba iki mukundwa? Mwene se uri kumusabira iki? Reka tubasengere, musabire. Haleluya. Musabire ati Mana, ndagira ngo iki gihe azengurukiye umusozi ugisoze. Musabire uti Mana, ndifuza ko muri uku kwezi kwa gatandatu yatwita. Musabe, nimugire, yavuze ngo naho wansaba iki gihugu ntugire ubwoba, musabe. Haleluya. Ijambo ry'Imana rivuga ngo musabe muzahabwa, mukomange muzakingurirwa. Haleluya, haleluya. Mushake murabona. Twashatse mu maso h'Imana, turi imbere yayo, twakomangishije iri jambo. Umwami ashimwe, umwami ahimbazwe, Kristo yubahwe. Haleluya, haleluya. Turasenze mwami, tuzanye abana bawe Yesu, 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 Yesu. Muve muri mute dusenge, turacyasenga. Haleluya, haleluya. Yesu, turagusaba aba bantu bavane mu bugumba, nicyo ngusaba. Aba bantu barindiriye igihe, aba bantu bahagaze kuri uyu musozi igihe. Soza ubu butayu mwami, soza iki gitutsi, soza bisoze Yesu. Kuraho ubu kutabyara, bakure muri iki gikombe, mucisha bugufi kibakuremo. Rangiza ishuri ry'ubugumba bari mu ishuri, rangiza igihe cyo kutabyara mwami. Yesu, kingura, ndagusaba ngo ukingure izi nda zibashe kwakira. Ndagusaba imbogamizi zari ziriho ziveho mu izina rya Yesu. Data wa twese mwiza, mu mbaraga za Yesu, mu gukora kwawe Yesu, gitare cy'amahanga Yesu, niba tukugireho umugisha kuko twakugireho umugisha. Turagusaba ngo bohora ababoshye, turagusaba kubohoka, turagusaba abana bazima, abahungu n'abakobwa nibo tugusabye. Turagusaba ngo byihutishe, bibasohozeho mwami, basohozeho urubyaro, basohozeho Yesu, bahereza urubyaro mwami, bagirira ubuntu Yesu, Yesu. Ababyeyi bigahagarara, ongera ubahe Yesu Kristo, ongera ubahe zindatire botike rebosi Yesu Kristo, Yesu Kristo. Bivane mu nzandiko abafite amasezerano yo kubyara, turagusaba ngo bisohoze mwami. Turagusaba
turagusabye umwami Asuwerusi yagiriye neza Esiteri yumva ubusabe bwe, niba umwami Asuwerusi yarabikoreye Esiteri, natwe abana bawe mwami, mwami Yesu turi abana bawe, mwami Yesu, mwami Imana Yesu, turagusaba abadamu urangiza iki gikombe mucisha bugufi cy'ubugumba Yesu. Turasaba abana b'abahungu, turabasabye ngo babahe, turasaba abana b'abakobwa, kandi mwami haleluya, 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 turagusaba ngo ukingure izinda zifashe gusama, turagusaba ngo ubahe amahoro mu gihe cyo gutwita, turagusaba mwami ngo wiyubahishe muri iyi miryango, turagusaba Yesu ngo aya marira uyasoze, turagusaba Yesu ngo ufunge ibyo Satani yari yarafunguye bitava ku mwuka w'Imana, turagusaba Yesu ngo usoze ibihe bibi n'amarira, turagusaba Yesu ngo usoze umubabaro n'agahinda, turagusaba Yesu ngo ukureho umusozi wose, ukureho ibyari bibaboshye byatumaga badasabasha kubona urubyaro. Turasengera abo bubakanye, turasaba ngo abo bubakanye nabo mwami imibiri yabo ibe mizima mu izina rya Yesu. Aba bantu turagusabye Yesu, bohora imibiri yabo, bohora ikintu cyose Yesu kitakoraga neza, bohora igihe cyabo n'amasezerano yabo, bohora ibyo Satani yari yarafunze bikamera nka bimwe byo kwa Danieli. Turagusabye ngo bibohoke, babohore bakira abana, babohore izingo zigira abana, babohore basame, babohore Yesu, babohore. Turagusaba impundu n'amashimwe muri izi ngo, turagusaba impundu n'amashimwe, turagusaba impundu n'amashimwe, turagusaba impundu n'amashimwe. Kandi mwami turagusaba ngo byihutishe, bivane kuri yo byari biri ahari hari amasezerano ari kera Yesu. Turagusaba ngo uyigize hafi bayabone, turagusabye Yesu, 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 yego Yesu, yego Yesu. Ndasenze mwami, none uhereye uyu munsi usoze iri shuri ry'ubugumba, usoze ibi bintu by'ubugumba uyu munsi mwami, birangire, batangire igihe cyiza cyo kwakira abana, batangire ibiganza byabo byakira nicyo ngusabye, bakira abana nibyo ngusabye mwami. Asante Yesu, turagushimiye, urakoze Yesu kubiduha, urakoze Yesu kuduha abana, urakoze Yesu kuduha abana baba mama, urakoze Yesu kuduha abana, urakoze Yesu kurema, urakoze Yesu kugira neza, urakoze Yesu kuko tugusabye shabugera ngo twizere ko tubihawe. Haleluya, asante Yesu, amen, amen. Imana ishimwe, umwami ahabwe icyubahiro. Amen. Akomera Yesu amashyi. Haleluya. Abo mwizereye abari hano mwese, Imana yabyumvishije, twakiriye abo bana mu nda zanyu kandi tukazababonesha amaso yacu mu isi y'ababaho. Haleluya. Abana b'umugisha nibo twasabye Imana, abana beza bujuje ingingo zose. Haleluya. Abana bafite ituze mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusenge. Tugiye gusengera bitewe n'ijambo twize muri Bible study kwa gatatu. Tugiye gusengera abayobozi, tugiye gusengera abayobozi. Ubwira Imana ngo Mana, ni wowe ushyiraho abayobozi, ariko turagusabye ngo ubahe ubwenge, turabasengera ugire icyo batuyeho, bayobore uko Imana ishaka. Kandi mwami natwe tubashije kuba abumvira abayobozi b'igihugu cyawe aho uri. Reka tubasengere mu izina rya Yesu. Haleluya. Icyo dusaba Imana n'abayobozi bahagarara aho Imana ishaka, kuko bahagarariye Imana, bakora ibyo Imana ishaka. Haleluya, haleluya. Bagasohoza icyo Imana ishaka. Yego, abayoboye hirya no hino mu gihugu, abayoboye kuva hejuru kuba perezida kugeza kuri babandi bo hasi bano mu makomine dutuyemo. Buri muyobozi wese, nawe kandi niba uri umuyobozi uri hano, niba uyobora kampani, ushobora kuba uyobora kampani, ushobora kuba uyobora mu ishuri, abanyeshuri muri hano, ushobora kuba ufite, ubwire Yesu nawe wisengere. Haleluya. Turagukunda Mana, turagushimira ubuntu washyizeho bwo kugusaba kandi ukumva gusaba kwacu. Turagushimiye, turimo turakubwira, rega twabyumvishije aho ngaho, uriko ngo turashaka iki mwami? Tuzanye abayobozi Yesu,
Haleluya. Ndagusaba ngo abayobozi bakore bakoreshejwe nawe. Nibyo ngusaba mwami. Ndagusaba ngo abayobozi bakurikize ubushake bwawe. Ibyo ushaka bari byo bakora. Ibyo ushaka bari byo bahagararamo mwami. Ibyo udashaka biveho. Ibitari muri gahunda zawe biveho. Turi kugusaba mwami. Niba umwami kazi Esther Soerusi yarumvisha ubusabe bwe, nanjye ndagusabye muri iki gihugu ibyaha birandure mu bayobozi. Ndagusabye muri iki gihugu Yesu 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 wimuremo umwuka w'ibyaha. Hari bya byaha mwami Yesu Kristo Yesu Kristo Yesu Kristo. Ibyo wanga urunuka biranduremo mu izina rya Yesu. Ibyo bashyigikiye bikaba abajene uyu munsi babyigaraguramo, ibyo turagusaba ngo bivane mu rubyiruko ubikuremo mwami. Ibitava ku mwuka w'Imana bikuremo. Ndasengera za ministeri Yesu, abayoboye za ministeri Yesu Yesu, za guverinoma. Turasengera abayobozi, turasengera abayobozi b'amaprefecture, amakomine. Turaseze Yesu aho turi, natwe turisengera abayobozi bagiye bari hagati muri twe. Ibyo tuyoboye Yesu Yesu turagusaba ngo duhe ubwenge. Ndagusaba ubwenge mwami, mu bwenge habwa bundi mwami Yesu butuma mbasha gukora ibyo ushaka, butuma mbasha gukora ubugombe bwe, bushake bwawe, butuma Yesu izina ryawe rishyirwa hejuru. Haleluya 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 haleluya. Ndagusaba gukizwa mu bayobozi. Ndagusaba gakiza, ndagusaba gakiza. Gutinya Imana, gutinya Imana niko kuzatuma ibihugu binesha. Gutinya Imana niko kuzatuma abantu bahinduka. Turagusaba gutinya Imana mu bihugu mwami. Icyubahiro kibi cyawe, baguhesha icyubahiro mwami, baguhesha icyubahiro data. Haleluya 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 haleluya. Urakoze Yesu, Yesu urakoze. Amen. Akomera Imana amashyi. Haleluya haleluya. Amen amen. Reka dusenge. Twasomye muri iryo jambo urukundo, gukunda abantu. Hari abantu badakunditse. Dukundane natwe ubwacu n'abo bantu bose tubona ko ari indushyi ari iki, abo nabo tubakunde, no gukunda abandi. Twisengera urukundo no gukunda abandi. Imana itugirira ubuntu. Haleluya. Turacyasenga. Ni icyo uri gusaba Imana? Saba, turacyasenga. Amasengesho yitwa yo gusaba. Saba Imana, saba Imana niyibigena. Saba Imana, saba umwuka wera w'Imana. Pardon, terepiraguye. Saba umwuka wera w'Imana. Mpindura. Nakundaga abantu none mu kanya nkumva bimvuyemo. Bwira Imana ngo uyu mwuka wera ngo magukunda abantu ne kujahagurika, ahubwo mbakunde rwa rukundo wifuza. Reka tubwire Imana. Urukundo abantu bakunda, n'urukundo rwabuze bakundwa. Urukundo. Haleluya haleluya. Turagushimiye Yesu. Turisengera urukundo mwami. Dusukira urukundo. Sukira urukundo Yesu. Rwa rukundo rwawe. Urwo rukundo nirwo twisengeye. Rwa rukundo. Haleluya. Umuntu akunda umuntu. Haleluya. Kugira ngo agaragaze amashimwe yawe, icyubahiro kibi cyawe. Haleluya. Rwa rukundo ruramba. Haleluya. Turisengera gukunda, ndetse tukajyana abandi bavuga ngo badakunditse. Aho hose urukundo rwawe rutugezeyo. Haleluya. Yesu, twuzuzemo urukundo rukunda bene data, urukundo rukunda abavandimwe bacu, urukundo mu miryango, urukundo mu ngo, urukundo mu bana. Twuzuzemo urukundo rwawe nirutwuzure, urukundo rwawe Kristo. Haleluya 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 haleluya. Urukundo nirwo tugusabye mwami. Urutwuzuzemo. Haleluya. Urwo rukundo rudukoreremo. Haleluya. Urwo rukundo rutwuzure. Turagusabye ngo urukundo rwawe rutwuzure dukora ibyiza, rutwuzure tugirira abandi neza, rutwuzure duhagarara aho ushaka, rutwuzure dukora ibyo gukiranuka. Haleluya. Turagushimiye. Izina ryawe ni ryiza mwami, izina ryawe nirihimbazwe. Turagushimiye mwami. Mu rukundo rwawe biracyashoboka, mu rukundo rwawe biremera. Haleluya.
shimwa Yesu. Nk'uko ijambo ryawe rivuga ngo nidukundane nk'uko nawe wadukunze, waradukunze urabitugaragariza Yesu. Niyo mpamvu natwe tugusabye urwo rukundo rutwuzuze, natwe Yesu tugukunde. Turagusaba ngo natwe Yesu tugukunde, nitugukunda turakunda abandi, nitugukunda imirimo yacu birahinduka mu izina rya Yesu, ngo kuko urukundo rutwikira byose. Urakoze Mwami, turagushimiye Gitare. Haleluya, haleluya, amen, amen. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya, amen. Reka dusome Abaroma 13, ikindi cyanditswe kindi tugiye. Abaroma 13, Abaroma 13 umurongo wa 14. Abaroma 13 umurongo wa 14 haravuga ngo ahubwo mwambare umwami Yesu Kristo, kandi ntimuhe urwaho imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza. Ndashaka ngo ahubwo mwambare umwami Yesu Kristo. Kwambara Kristo ni ugukora ibyo ashaka. Kwambara Kristo, izina rya Yesu iyo turifite umwanzi ntacyo aduhangaraho. Reka twambare izina rya Yesu, uryitwikirize, kandi no mu ngeso zacu duhinduke. Uyu Yesu nyine tumugendane, bigaragare. Niba tubona avuga ati uyu muntu yarahindutse, ni umukizwa, arakijijwe koko, biragaragara yarahindutse, bigaragare. Twambare izina rya Yesu, turyitwikirize, ngo iri zina ni izina tuvuga Satani n'ingabo ze bigahunga. Reka twambare iri zina, turaryambara, ushyire mu mutwe wawe, ushaka kuryambika urihashyire mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Yesu turi imbere yawe. Izina ryawe Yesu ni umunara muremure. Izina ryawe Yesu ni izina ryiza. Izina ryawe Yesu ni izina rikomeye, ngo mu isi no mu ijuru nta rindi zina ryahawe abantu uretse izina ryawe Yesu. Izina ryawe Yesu ndaryambaye, ngo ahubwo mwambare umwami Yesu Kristo. Yesu twambaye izina ryawe, ngo kandi ntimuhe urwaho imibiri yanyu. Umubiri wacu tuwambitse wowe Yesu, ingeso zacu zijyemo Yesu, imivugire yacu ijyemo Yesu, imirebere yacu ijyemo Yesu, imikorere yacu ijyemo Kristo. Haleluya, tugendane Kristo. Haleluya, tubashishwe nawe Kristo, dusohoze iby'Imana ishaka Yesu. Yesu, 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 dufata amaboko. Haleluya, mu izina rya Yesu. Yesu, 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 Yesu Kristo. Oh haleluya. Imibiri yacu tu Yesu, imibiri yacu tuyambitse izina ryawe kugira ngo riturinde. Imibiri yacu tuyambitse izina ryawe kugira ngo tubashishwe gukora ibyo ushaka. Izina rya Yesu riduherekeze. Izina rya Yesu rijye ku mutwe wacu. Izina rya Yesu rijye ku isura yacu. Izina rya Yesu rijye ku ruhu rwacu. Izina rya Yesu turaryambaye mu maboko yacu. Izina rya Yesu mu gituza cyacu, amaguru n'amaboko. Izina rya Yesu turaryambaye nk'uko umuntu yambara imyenda. Izina ryawe Yesu, ingeso nziza ziturangweho, ibyiza bitubeho mu mwuka. Haleluya, yagize ikiduhagurukira cyagisanga twambaye izina rya Yesu, gihunge, gitinye mu izina rya Yesu, kuko iryo zina ni izina ry'ubushobozi bwinshi, ry'ububasha bwinshi. Urakoze Yesu, shimwa. Amen, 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 amen. Imana ishimwe. Amen, Imana ishimwe. Amen, Imana ishimwe. Amen, haleluya, amen. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Reka dusengere abana bacu. Turasubira muri Esiteri 7. N'icyo usaba Imana ku bana? Abana urabasabira iki? Abana bacu urabasabira iki? Niki wasabira abana muri iki gihe? Niki wabwira Yesu yahindura muri iki gihe? Ukabwira Yesu ngo ndagusaba ko wahindura ibi mu bana. Ukabwira Yesu ngo ndagusaba ko wahagarara mu bana. Reka dusenge Imana. Haleluya, haleluya. Shimwa Mwami, shimwa gitare cyacu, shimwa byirato byacu. Turagushimiye Mwami w'abami, turagushimiye gitare, turagushimiye bwirukiro,
turagushimiye udakoze isoni, turagushimiye turagushimiye ku ngabire we munyembaraga, turagushimiye we muneshi, mwami Yesu. Abana turabazanye, ndagusaba ngo uhindure imitekerereze y'abana mwami, ahantu batekerezaga ibintu bibi bya negatifu bahe gutekereza neza. Ndagusaba ngo batekereze neza, ndagusaba ngo uhe abana kwiga, umwuka ubuza abana kwiga ubabohoreho. Ndagusaba ngo uhe abana amagara mazima mwami Yesu. Indwara zabakubitaga hasi zishye zikongoke mu mibiri yabo, ndagusaba Yesu ngo abana barindwe, Yesu Kristo barindwe. Haleluya. Yesu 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 Kristo. Oh haleluya, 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 haleluya. Shimwa, himbazwa Yesu. Habwa icyubahiro, habwa icyubahiro, habwa icyubahiro, habwa icyubahiro mwami. Izina ryawe nirisingizwe. Haleluya, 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 haleluya. Abantu barinda ibyaha Yesu ndabigusabye, abantu bahe gutinya cyane gisa nacyo, abana bagukunde Yesu. Ndasaba agakiza mu bana, abana bakizwe mu izina rya Yesu, bakumenye bakwizere. Amen, amen. Imana ishimwe, amen. Imana ishimwe, amen. Imana ishimwe, amen. Haleluya, amen. Reka dusengera abantu bo muri Suwede. Abantu bo muri Suwede amategeko arimo arahinduka kubera ibyangombwa, bakabashyiraho amananiza. Reka tubasengera abadepoje basaba nasiyonalite, ngo iryo tegeko barashaka ko rizabatangiriraho, ariko reka tubwire Imana ngo ayo madosiye yajyemo ibatabare. Ni muri urgence, ubwire Yesu ngo ni muri urgence. Nusaba Yesu umubwe ngo turagusaba nasiyonalite z'abantu bose dusengana abadepoje zisohoke, zisohoke, Uwiteka zibaheshe ku gihe mu izina rya Yesu. Reka tuzamure ijwi ryacu tubasengere. N'icyo usaba Imana, turasaba Imana ngo izi nasiyonalite z'abadepoje bazihabwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu, nawe umuntu uri muri Suwede dusengana, ujye muri myote wisengere. Ni wowe uzi muri detaye ibyo uri busaba Imana. Haleluya. Niba bataraguhamagaza ubwire Yesu ngo bampamagaze vuba. Niba bataragira gute ibyangombwa hari icyo urindira, ubwire Yesu uti iki gipapuro nicyo bantumye, kimbe nkijyane nyirukanka ni dosiye kandi uhita uyirangiza. Niba ari umuntu abo baguha babandi bafasha abantu kugira kubazwa, birangire Yesu, kuko bakimbwiye ko ari ikintu cyo gusengerwa. Reka tukizamure. Haleluya. Ntimukigumizemo ibibazo, turi hano kugira ngo dusenge mu izina rya Yesu Kristo wazutse. Haleluya. Hari imbaraga, imbaraga zigitangaza mu maraso ya Yesu. Hari imbaraga, imbaraga zigitangaza mu maraso ya Yesu gusa. Turacyasaba umwami Yesu. Niba Esiteri yarasabye umwami Asuwerusi akamuha, niki cyananira umwami Yesu? Hari umwami wacu. Haleluya. Yesu turagusabye, duhagaze imbere yawe, turagusaba nasiyonalite z'aba bantu mwami. Umuntu wese muri Suwede dusengana wadepoje iyi dosiye, iri tegeko ribakubita hasi, turagusaba ngo ntiribafate, ntiribafate. Haleluya. Ubatambutse mu izina rya Yesu. Izi dosiye turagusaba ngo uzihutishe, izi dosiye zihutishe. Buri muntu wese wadepoje dosiye yihutishe, turabigusabye mwami Yesu, turabigusabye. Abatarahamagarwa byihutishe, icyari kibuze mu madosiye ubyihutishe mu izina rya Yesu. Izi nasiyonalite turagusabye ngo zisohoke, zisohoke batagonzwe n'amategeko abarusha, zisohoke bazihabwe, bazifate. Nicyo tugusaba mwami. Haleluya.
Hareruya, hareruya. Twebwe mu gihe cyacu mwami duhagaze imbere yawe, nicyo tugusaba kubwo abantu ba Suwede mwami. Yesu, Yesu, uri hejuru y'amategeko, turagusabye ngo iri tegeko ntiribafate rishyashya mu izina rya Yesu. Amadosiye yabo yihute, abadepoje dosiye ibintu byuzuye mwami, turagusabye amadosiye yari hasi Yesu ngo ajye hejuru bayahereho, bahite babaha icyo basaba. Turanze negatifu, turagusabye ngo ntihazagire n'umwe wimwa nasiyonalite muri aba bantu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu, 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 Yesu. Iyi mwuka wadindizaga ibintu n'amadosi ukice ibintu, turagusabye ngo buri mwuka wose warushoreye dosiye zabo uveho. Umwuka utava ku Mana umirwe n'umwuka wera w'Imana, ahubwo ubusabe bwabo bwemerwe. Turagusabye Yesu ngo izi nationalite zibasinyire, zibaheshe mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu, turazakiriye, turagushimiye mwami. Amen. Akomera Yesu amashyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Ikindi cyifuzo nakiriye ni icy'abantu bashaka kujya muri Amerika ariko mu buryo ngo bwa immigration. Hari abantu ushaka kujyayo kubera watsindiye green card bagiki, ariko muri iyo sansi ijyanye n'ibya immigration n'ibiki, rero bari kubashyiraho gutegereza, bari kubashyiraho gutegereza. Reka dukuzeho icyo kintu gitumye ayo maviza ategerezwa, kandi abantu bujuje impapuro, abandi bagize bati ibyo babura babihabwe. Icyo kintu cyari gifunze ibyo bintu, mufunguze. Bwira Yesu ngo dufungurire aba bantu mu izina rya Yesu. Reka tubasengere. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka nsabe umuntu uri ku butaka aho ngaho muri Amerika azamura isengesho, natwe tuzamura amajwi yacu. Yego, kandi iki gihugu Imana yo mu ijuru ifungure ibyari bifunze. Sinzi umuntu unyandikiye ngo na Canada nuko babasize ngo babyita niba ari pending, na Canada babasize ngo muri pending. Reka bose batera utuganza. Abantu bo muri Canada, message ariko ya Canada yo ije nonaha kuri WhatsApp. Yego, abantu bafite ayo madosiye, abantu bayafite muri Canada, reka nsenge n'abayafite muri za ambasade mu bihugu bitandukanye za Etats-Unis, reka dusenga Imana. Haleluya. Hari imiryango iheze, umwe muryango uheze epfo undi uheze ruguru, mu izina rya Yesu. Zo pending tugiye kubwira Yesu ngo zikureho. Usabe Yesu, musabire aba bantu, mubasabire neza, ubwire Yesu ngo zibakurireho, batambuke mu izina rya Yesu. Umuryango kubukubiri mu izina rya Yesu turabyanze. Yesu turagusaba ngo bahereze. Haleluya, amen, amen. Mwami nyiribihe, mwami mwiza, mwami Imana, ni wowe ufite urufunguzo. Yesu, Yesu, turasenze mwami kubw'igihugu cya Canada. Hari amadosiye ategereje iyi mwami, turasabye Yesu aya madosiye izi visa bagomba kubona nibazihabwe. Izi visa bagomba kubona mama, abantu dusengana bari hano bategereje izi visa nibazibone mwami, izi pending zibakureho mu izina rya Yesu, kuko bamenye izina ryawe. Yesu turagusaba ngo nibazihabwe. Turagusaba izi visa. Umuntu ugomba kujya muri Amerika akaba afite iki kintu cyo gutegereza mu buryo bumwe n'ubundi, Yesu, kandi yarabyemerewe mu izina rya Yesu. Icyo kuraho uwo mupaka, kuraho ayo mategereza batazi n'igihe azarangirira, tubikujeho. Iryo tegeko ririsibike, uko guhagarika ibintu mwami, ongera ukingure inzugi, ongera ukingure muri iki gihugu cya Canada na Amerika. Kingura Yesu, kingura, kingura, kingurayo mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Yesu, amategeko ari gukubita abantu hasi, amategeko aremereye, aya mategeko turagusabye ngo aveho, naveho. Turagusabye Yesu, niba Suwerusi yaragiriye ubuntu umwami kazi Esiteri, natwe mwami Imana, mukiza wacu, shuti yacu Yesu, kuko twakugiriyeho umugisha uyu munsi, turagusaba
turabigusabye ngo abantu ba Canada bazagarukana amashimwe, tugushima mwami, bazagarukana amashimwe ko wabohoye aya madosiye. Kandi ndagusabye ngo amadosiye yari ari kure yigize hafi, amadosiye yari ari kera yigizwe hafi, mu izina rya Yesu babone icyo bagusabye ukibahe. Ni Agasowerusi yategeresheje Esiteri, yahise akora ibyo kurangira birarangira. Aha abantu barasenze, Esiteri yararasenze, aba bantu barasenze baba imbere yawe mwami. Turagusabye Yesu ubatabare mu izina rya Yesu. Twakiriye izi viza, buri muntu wese wari ufite iki kibazo, twakiriye izi viza, abo bazisabiraga, imiryango, abantu mwami, abo dusengana bari hano batanze iki cyifuzo, ugisubize, turabyakiriye mwami. Amen, amen. Komera Yesu amashyi, komera umwami w'abami amashyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tugiye kwisengera natwe kuba maso bakundwa. Twajwemo Bible study twakoze kuwa gatatu, harimo no kuba maso. Reka wisengere, ubwire se umuntu ashaka kuba maso mu ijambo, nashaka kuba maso mu gusenga. Ndagusaba ngo mpe kuba maso, iminsi ni mibi, nihagira ikiza kunyiyoberanyaho, umwuka waranjye mba nakimenye, nihagira ikinsaba kugira ngo nkoreshe ubwenge bwanjye bujya buhita buba active, sinkora iby'ubugoryi by'ubujiji. Niba ari ukuba maso mu gusenga, mbe maso nsenge. Niba ari ukuba maso mu ijambo, njye mu ijambo nsenge. Niba ari ukuba maso mu rugo rwanjye, mbe maso ntagire ibinyinjirana. Niba ari ukuba maso mu muryango, aho ndi hose. Niba ari ukuba maso mu gihugu urimo, mu nshuti, Imana turagusaba kuba maso muri iki gihe. Niba ari imyuka mibi n'abakora Satani baza kutwiyoberanyaho mu buryo bumwe n'ubundi, mu izina rya Yesu ndagusaba kuba maso, mbe maso. Haleluya. Mwami Nyiringabo, ndagusaba kuba maso Mana, ndagusaba kuba maso muri uyu murimo. Haleluya. Ndagusaba kuba maso, biduhiga ni byinshi, bihiga uyu murimo ni byinshi. Ndagusaba kuba maso Yesu, kugira ngo ngumye mpagarara aho ushaka. Ndagusaba kuba maso Yesu, mu buryo bumwe n'ubundi. Ndagusaba kuba maso Yesu, mu ijambo. Ndagusaba kuba maso mu gusenga. Ndagusaba kuba maso Kristo, mbe maso mu mwuka, mbe maso Yesu, mwiyo. Haleluya. Mu buryo bw'umwuka, mbe maso. Haleluya. Ngutegereze Yesu, mwizere, ndagushyira hejuru, mbe maso Yesu, mutanga bugingo, mukiza mwiza. Haleluya, haleluya, haleluya. Habwa icyubahiro. Twakiriye kuba maso mu buryo bumwe n'ubundi. Muri iki gihe hadutse byinshi, muri iyi minsi mwami, tube maso. Muri aka gakiza tube maso, aho dusengera tube maso. Turabigusabye mwami. Imana yacu, singizwa, shimwa mwami. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amena. Umwami ashimwe. Twakiriye kuba maso. Tugiye gusenga rero. Hano umuntu wese agiye kwisengera. Hari ibyo wazanye imbere y'Imana. Umwamikazi yasabye umwami Asuwerusi. Hari aho bari bagiye kurenganywa, ndetse asabira n'ubwoko bwe. Nk'icyo ngusaba ngo ndagusaba agahanga kanjye, ndetse ukize n'ubwoko bwacu. Hari abo ushaka ko Yesu agukiriza, hari abaguhaye ibyifuzo, hari ibyo wazanye imbere y'Imana. Ni umwanya mwiza wo gusaba. Mu gihe cya Esiteri yasabaga agahanga ke, wowe urasaba iki Imana? Ni mama Ebeneze, wowe urasaba iki Imana? Reka dusenge. Tugiye kujya muri myo tusenge. Dufate iminota 3 udusenge, dusaba Imana. Haleluya. Senga. Saba Imana. Ni umunsi wo gusaba. Twaje gusaba Imana. Niba ari umugisha usaba, ubwira Imana iguha umugisha. Niba ari ibyo ubwira Imana ibiguhe. Niba ari bya bindi byari byarananiye, ubwira Yesu ngo nabimenye, hariho ubuntu. Haleluya, haleluya, haleluya. Shimwa mwami.
turagusaba, turi mu mwanya wo kugusaba mwami. Umva gusaba kw'abamama, umva gusaba kw'abapapa, turagusaba Yesu mu bihugu turimo, turagusaba Yesu kubw'imiryango yacu, turagusaba Yesu kubw'aho dusengera, turagusaba Yesu mu kirere turimo, turagusabye kwitamurura Yesu Kristo. Yesu ndagusaba ingororano z'abakiranutsi. Haleluya, haleluya, ndagusabye Yesu, nanjye ndagusabye, mpagaze imbere yawe nteze ibiganza, ndagusabye Yesu, ari icyo ngusaba. Yo Yesu, mucamanza w'ukuri, mutanga bugingo, yo Kristo mwiza. Haleluya, amen, Imana ishimwe, amen, haleluya, amen. Reka dusabire abantu batagira ibyangombwa, abantu uri mu gihugu nta byangombwa ufite, reka tubasabire impapuro. Hariho ikirere rwose cyo gusaba, babyakire nabo mu izina rya Yesu. Niba batwateranya ari nabo mwizereye, mutere utuganza, turacyasenga. Haleluya, turagushimiye Mana. Umwamikazi Esiteri yahagaze imbere yawe Mana, ahagarara imbere yawe, ahagarara imbere ya Swerusi. Haleluya, arasenga, arasaba Swerusi. Yesu Kristo, turasenze ngo abantu badafite impapuro nabo bizereye, ubibahe mu bihugu barimo. Yesu, bakureho iki kintu mu mbaraga za Yesu, nabimenye neza. Mu kirere haracyarimo gusaba, kandi watwemereye ngo nidusabe, tuzabwa, dukomange tuzakingurirwa. Wadukinguriye kuko iri jambo twaribonye, si uko ritabaga muri Bibiliya twabaga tuzifite. Wadukinguriye, turasaba impapuro, ibyangombwa mwami bya bene data, ibyangombwa bya bene wacu, ibyangombwa by'abavandimwe bacu, turabigusabye. Turagusaba ibyangombwa Yesu, ibi byangombwa birekure, ibi byangombwa nibabihabwe, inzira zo kubibona, uburyo bwo kubibona, igihe cyihute, ushyireho itegeko, uvuguruza amategeko mu izina rya Yesu yabatsikamiraga, cyatumaga badahabwa impapuro mu bihugu barimo. Mwami, bemerwe, turagusabye ngo bemerwe, bagirirwe neza nawe mwami. Ubusabe bwabo bemerwe, bahabwe izi mpapuro mu izina rya Yesu. Twakiriye izi mpapuro, turagushima Yesu kubikoze. Haleluya, amen. Hari unyandikiye ngo na za perimi, reka abantu bose bakeneye perimi cyangwa se bari gukorera za perimi nabo tubasengere, Imana izibahe. Ni igihe cyo gusaba. Aya masengesho y'uyu munsi yitwa yo gusaba. Saba Imana icyo ushaka ni iki. Harimo arabaza ngo urasaba iki ngo ugihabwe? Urasaba iki ngo ugihabwe Marigara? Urasaba iki Mariruwi? Urasaba iki? Turi gusaba iki? Haleluya, haleluya. Urasaba urugo, ngo arasaba urugo, rwakire. Urasaba ubukwe, haleluya, Imana ishimwe, rwakire. Yaramuze ngo ukagihabwa, icyo usaba ukagihabwa. Urashaka iki? Nawe wasaba umugabane w'igihugu, nimwitinye, Imana iri kumva gusenga. Haleluya, iri kumva gusaba. Aya masengesho yitwa yo gusaba. Haleluya, turagushimiye Mana. Tuzanye abantu bashaka perimi Yesu, barimo baragusaba perimi. Izi perimi nuzibahe mwami Yesu, Elishadai ushobora byose. Amaboko yabo uyahe perimi. Aya maboko atware neza bikwiriye, uyahe gutsinda ibizamini, bahabwe gutsinda. Nibahabwa gutsinda baraba babonye perimi. Inzira zose Yesu zikinguke ku bwabo, babone izi perimi mu izina rya Yesu. Wabashishe abatsindwaga batsinde. Turagusaba intsinzi ku bwabo, Yesu Kristo. Icyubahiro kibi cyawe, abifuza uburyo bwo kuzishaka buzibahe. Buri wese cyagusaba umushyigikire mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu, izi perimi ko bazibonye, turagushimiye ko tugiye kwakira amashimwe yuko ibyo basabye babihawe. Urakoze Papa, amen. Komera Yesu amashyi, turi kugana ku musozo. Haleluya, amen. Ndumva ibintu byose ari byo mwanyandikiye nyuma.
ari n'ibyo nari nateguye byose twabisengeye. Reka dukore isengesho ryo gushimira Imana ku bw'ibyo iduhaye. Yari amasengesho yo gusaba. Ushima Imana niba wasengeye bene so. Ati Mana ndagushimiye ku bwa mwene data ko mukuye kuri uyu musozi. Abo twizereye. Haleluya. Mana ndagushimiye nanjye Mana. Ndagushimiye gutabara kwawe muri iki cyumba cy'amasengesho. Ndagushimiye ko wadushyiriyeho ubuntu ngo dusabe kandi ukaba ubiduhaye. Ndagushimiye Yesu. Abagusabye kurama, abagusabye kubagirira neza. Ndagushimiye Yesu. Ndagushimiye mwami w'abami. Haleluya, haleluya. Ndagushimiye gitare, icyubahiro kibi cyawe. Izina ryawe nirishimwe, izina ryawe nirihimbazwe. Haleluya. Amen. Amen. Umwami ashimwe kubw'ibyo aduhaye. Umwami wasaba umuntu ntaguhe, ugasaba abantu bakakurebera, ariko hashimwe Yesu duhereye ubuntu. Haleluya. Amen. Reka tuvuge zaburi yacu twitwikiriza ubundi dutahe twashimiye Imana. Zaburi 121 tuyipfukishe. Uravuga amazina yawe hanyuma wature iyi zaburi. Indirimbo y'amazamuka. Ngewe Mame Benezeri nduburiye amaso yanjye ku misozi. Ko mutavuga gutabarwa kwanjye kuva he? Gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Ntago azakundira ko ibirenge byanjye biteguza, kuko wowe undinda Yesu ntuhunikira. Dore wowe undinda nge Mame Benezeri ntuhunikira. Ntago uzahunikira kandi ntusinzira. Uwiteka niwe murinzi wanjye. Uwiteka niwe gicucu iburyo bwanjye. Izuba ntirinyica ku manywa cyangwa ukwezi nijoro. Uwiteka urandinda ikibi cyose. Ni wowe urinda ubugingo bwanjye n'umubiri wanjye n'umutima wanjye n'ibyo ntunze n'abanjye bose. Ni wowe undinda amajya n'amaza, ndetse no muri iri joro urandinda mwami. Uhereye none ukageza iteka ryose. Amen. Amen. Shalom. Yesu abahe umugisha. Mwakoze guterana. Amatangazo, nari nibagiwe amatangazo. Amatangazo nuko wa mumama tumaze iminsi dusengera. Nemuretse gato.